nge nagiye nzana ibikombe byinshi abizanye kubera ko nkina ikinyarwanda ntago nigeze nkina style tari ikinyarwanda ibyo bikombe ko nagiye mbitsindira harabagambura n'abandi bahanzi na bimici itandukanye ugasanga ndabarushije mbaye wa mbere ariko sije wa mbere no Rwanda rubo rwa mbere kuko nange navutse nsanga umuco hari navutse nsanga kanyaruguru yabaye ya mbere inshuro enye mu bihugu kinshi ntago nayihimbye sinzi nuwa yihimbye ibintu byose bibera mu gihugu mu bintu byose bibera mu buzima bw'umuntu ubuhanzi bushobora kugiramo uruhare umuhanzi atanga impanuro umuhanzi arigisha umuhanzi araruhura umuhanzi araherekeza ntacyo umuhanzi adakora ubu buhanzi iki gihe twinjiyemo n'itegeko rishya bitakiri imikino ari imikino niba atari imikino leta ikaba yarahagurutse abadepite bagahaguruka bagashyiraho itegeko rifite ingingo 300 nuko bazi neza ko ubu buhanzi bushobora kugira kamaro igihugu bushobora kugira kamaro nk'uko twabivuze mu buzima busanzwe mu nyigisho mu bukungu bw'igihugu ni ukuvuga ngo rero iki kiganiro ni cyiza cyane ibi tuganira bifite akamaro ariko nongere mbigarukeho abahanzi nabo niba bashaka kubigira umwuga uzabatunga bafate kiriya gitabo bafate ririya tegeko niyo bibiliya yabo barisome bamenye ibirimo nibwo ibintu bizashoboka nibwo ibintu bizoroha aba bana bandi bahimba nabo bafite impano ikomeye ariko wenda tugize imana amashuri ya muzika hano akaba yigisha muzika bari yabarushaho cyane n'ubu rero baririmba neza ariko bakeneye byinshi kugira ngo barusheho gutendera cyane cyane nk'izo technique ngo ari solfège ariko hari n'undi na technique ya muzika hari na za technique z'amajwi zindi abantu bagomba kwiga kugira ngo bagire amajwi meza ni ukuvuga rero ko abanyarwanda bize technique y'umuzika bashobora kuririmba indirimbo zose niba harabayeho abahanzi baroga imitima y'abantu bayishyiramo urwango birakwiye ko uyu munsi ntabaho abahanzi no nk'abaganga uriyo mitima bashyiramo ubutumwa bw'urukundo n'ubumwe nk'uko bisanzwe muri kumwe nange Nsengimana Elise muri cya kiganiro cyanyu cyacu ikiganiro mukunda muri benshi muri iki kiganiro cyacu rero n'ubundi nk'uko nabasezeranije mu kiganiro cyashize tukaba turi kumwe n'umuhanzi w'inararibonye akaba ari Samputu Jean Paul uwo muhanzi rero akaza kuba anatuganirira cyane ko ari inararibonye mu bijyanye na muzika haba kuririmba guhanga ndetse no gucuranga cyane ko ari n'umuhanzi ufite ibikombe byinshi byite gutyo mu bijyanye n'ubuhanzi mvuze ko yaba ari uwa mbere mu Rwanda ntabwo nabambeshye ubitse ibikombe byinshi cyane araza kutubwira uburyo ibyo bikombe yabibonyemo ndetse n'uburyo ubuhanzi bushobora kuba umurimo utunze umuntu cyane ko ngo ari nawo umurimo yakoze kuva yabaho kugeza n'uyu munsi kandi ukaba umutunze akaba ariho hari byinshi uyu muhanzi araza atubwira muri iki kiganiro cyacu twabwire rero ko muri studio hano turi kumwe n'umutumirwa twatumiye akaba ari Samputu Jean Paul tukaba tuguhaye ikaze muri iki kiganiro abanzi miterambere ry'igihugu urakoze cyane ndishimye kandi urakoze kuba wantumiye Samputu Jean Paul urumuhanzi abanyarwanda benshi barakuzi ariko muri iyi minsi cyangwa se mu bihe byashize twari tuzi ko wibera ku mugabane w'i Burayi ariko nge maze nk'amezi abiri cyangwa agera muri atatu ndi kukubona hano mu gihugu cy'u Rwanda ese umurimo wawe w'ubuhanzi ese waba ugiye kukomereza mu gihugu cyakwibarutse cyangwa se baje gusura abanyarwanda bya bimeze bite numvise ko igihe kigeze maze imyaka 10 muri Amerika ariho nkorera ariko igihe cyari kigeze cyo kuvuga ngo nze nsangire n'abanyarwanda ibyo nakuye hariya ibyo nigiye hariya hanyuma kandi muri urwo rwego ndimo nshaka no kugira ngo nshyireho ishyirahamwe cyangwa kampani ifasha abahanzi cyane cyane ko hari ibyo nigiye hariya nshaka kugira ngo mbe nateza igihugu cyanjye imbere
Uronka abanyaragara maze amezi 8 naratashe ndiye. Ntabwo nanzi ko wari muri Amerika nyumva ko wari mu hubyi burayi. Wenda mbere yuko twinjira mu kiganiro cyacu nyirizina abantu benshi bakuze mu ndirimbo zigiye zitandukanye ariko hari indirimbo nange naba nibuka waba warigeze uririmba wenda bikurikije nakababaro cyangwa se nibyari byarabaye mu Rwanda genocide yari yakorewe abatutsi aho bango mana ese wari hehe ibingi bikorwa ubona nkaho wasaga nkaho uri kuburana n'Imana ariko no makuru agiye atandukanye twumva nuko ngo waba warabaye umurokore ngo warabaye umukristo ndetse ku buryo bamwe bavuga ko kuririmba indirimbo zo mu buzima busanzwe baraziretse ukabangura kuririmba indirimbo zijyanye n'iyobokamana ese ibyo bintu byaba bimeze bite koko ese koko warakijijwe nibyo rwose mu 2003 niho namenye Imana ariko ntago bivuze ko ushobora kureka indirimbo zigisha hari ibintu bajya bibeshyaho kumva ko nimbo kijijwe ngo ntuzaririmba indirimbo yunga abantu ngo ugomba kurimba ihimbaza gusa kandi ubwenge buva ku mana cyangwa se nkubare indirimbo yitwa turengera umwana ntabwo nareka kuyiririmba ngo kuko idahimbaza ariko irimo ibintu byiza cyane wumva ari indirimbo ivuga ko tugomba kurengera umwana kandi kuko na Bibiliya ivuga ko umwana ari Yesu yaravuze ngo mureke abana banyegere nibwo bwami bw'ijuru ubwo cyo nari nkivugiye kugira ngo akantu gakosore kuko abantu bajya bakibeshyaho sinasi bakurimba indirimbo zarimo inyigisho mbi wenda nagiraga uri siko zitari na nyinshi ngira ngo hari abagari nk'indirimbo cyangwa ebyiri ariko nyine nk'uko bivuze kuva mu 2003 kugeza ubu ngubu na indirimbo z'Imana nizo nyinshi nizo nagiye mpimba kurusha izo nahimbaga mbere ibyo uvuze aho byo nibyo abantu benshi bazi ko kwa abantu ari abakristo ngo bagomba kuririmba indirimbo zimwe ariko indirimbo y'Imana burya ikintu cyose wamuganiwe kigisha umuntu gukora ibyiza iteka ryose burya aba ari umurimo w'Imana cyangwa se aba rivuga butumwa ngira ngo rero bamwe bamaze kubisobanukirwa abadukurikiranye ariko nkongera nkakubaza umurimo wawe w'ubuhanzi kugeza uyu munsi wa none wenda kubera ko iminota yacu itari myinshi ariko ndagira ngo udusobanurire waba warakugejeje kuki ese mu by'ukuri biragaragara ko ushesha akanguhe ufite ubunararibonye watangiye kuririmba kera umwuga w'ubuhanzi cyangwa se w'uburirimbyi watunga umuntu ugatunga na famiye kuko hari abahanzi benshi ujya ubona bamaze imyaka myinshi bahanga banaririmba ugasanga ntibatera imbere ariko nanone wenda hakaba hari n'impamvu zimwe na zimwe abanyarwanda bagenda batubwira baduha ibitekerezo mu kiganiro cyacu nabyo turi buze kugeraho ese umwuga w'ubuhanzi kuko w'uburirimbyi mu Rwanda ahandi ho tuzi ko i Burayi naho muri Amerika ubuhanzi abahanzi n'abantu bakomeye cyane ni kimwe n'abakinnyi b'umupira usanga barateye imbere mu rwego rwo hejuru imodoka nziza abanyamerika b'abahanzi cyangwa se n'ahandi hose bari bagendamo zihenze nibo baba bazifite ibyo ntabwo twabitinda ariko mu Rwanda hano byagera ku rwego byatunga umuntu koko na famiye ndetse bikarenga no hanze ya famiye yego byashoboka rwose ariko biterwa n'uko ubikora kuko urabona turi mu gihugu hatari si n'u Rwanda gusa n'ibihugu hafi ya byose bya Afurika uretse South Africa na Nigeria na Senegal ariko ibindi bihugu byose kugira ngo ukore muzika ni ibihugu bitarimo industry ya music idahari natwe ntabwo ihari hano mu Rwanda uretse no kubidahari hano mu Rwanda n'abantu nibake buri gihugu kitafite miliyoni zigera nibura kuri 30 ntibavuga ngo uragurisha CD kuko niyo wagurisha nke cyane mu bihugu nka nk'ibyacu ntabwo uba ufite abantu benshi ngo noneho bavuga ko wabicuruza bikabona barigura ikindi umutima cyangwa kumenya kubigura ni kimwe no gusoma abanyarwanda dufite ikibazo cyo kudasoma ariko ubwo sibyo nari ngiye kuvuga nashaka udasoma ni kimwe n'umuziki birajyana ahantu uzasanga abagura ibinyamakuru cyane mu bihugu uzasanga bagura n'amasede cyane hose niko bimera ahantu ibihugu byateye imbere nk'uko wavugaga impamvu nuko hari music industries muri icyo gihe muri ibyo bihugu hanyuma rero ariko ntibivuze ko utabona utajya gukorera ahandi nkanjye navuga ko ari Imana yangobotse kuko nari nta kuko kugira ngo menye hanze kugira ngo menye kujya gukorera ibihangano byanjye hanze kugira ngo menye gucuruza ibihangano byanjye hanze kuko nk'ubu CD zanjye ziragurishwa kuki ntabwo zigurishwa mu Rwanda ariko zigurishwa hanze zifite amakampani acururiza CD zanjye usanga noneho uzi ko muzika yawe igurishwa hanze ariko kuko wanakoze poromosiyo hanze ikindi tuzira hano ni kimwe ni uko ni nabyo nashaka kubwira ko ngiye gukora hano kuko ari byo bibura gushyigikira ubuhanzi cyangwa gushora imari
muri muzika icyo byarabuse kuko ibyo bijyana n'ibihugu byateye imbere nibyo bishori abantu harabashora mare bati tugiye gushora mare hano ko tuzi ko icyo byamara ngiye rero icyo nzakora ntago nzareba audience ya hano kuko nzi kwitagura ariko nzashyira urwego rubigisha kugura ariko icyo navuga ni nabaki ntago najye gukora business tuvuge mu bwango nzi ko hari za miliyoni 8 gusa donc ntago na visa aho ngaho ahubwo navuga nti iki gihugu nubwo gitafite tafite abantu benshi reka basi nkigurishiriza ibyacu kuko imba ariza habu dufite nibi bihangano byacu ko tugira umuzika mwiza ibi bintu byabibonera mu mahanga aho nge nagenzana ibikombe byinshi abizanye kubera ko nkini kinyarwanda ntago nigeze nkina Star Trek kinyarwanda ibyo bikombe ko nagiye mbitsindira abanabagampura n'abandi bahanzi n'imico itandukanye ugasanga ndabarushije mbaye wa mbere ariko sigi wa mbere no Rwanda rubo rwa mbere kuko nange navutse nsanga umuco hari navutse nsanga kanyaruguru yabaye ya mbere ishuri nye mu bihugu kenshi ntago nayihimbye sinzi uno wayihimbye ariko nikirekaro wagenwa n'ababwire nti ni ibyanyu tekezo reka kumuko umuziki wanyu utera imbere utsinda nuko hari ikintu ufite gikomeye twagumbye kwiga uko twagiteza imbere hagumye kwiga uburyo niyo mpavu mujye murenganya ministeri y'urubyiruko ngo ministeri y'urubyiruko ngo n'umuziki nakoranye ngo y'urubyiruko ministeri y'umuco ikora iki se yakora ite ahantu hatari ibintu bya mbere bigomba gutangirira kugira ngo utangire gukora hago yakora ite nayo igomba kwigishwa nayo uko bakora promotion ya music ntago bisaba ko ari ministeri yaba nka autorite morale cyangwa yaba abantu bashyigikira ibyo mukoze ariko hagomba kuba abantu bashora mare bagashora mare muri ibyo bintu kandi simbabwiye kuko bazakubwira ngo marishe ni ntoya ntabwo uzabwira tuno hanze tujye kubigurisha hanze iyo rero twarababuza ariko twahisemo twe nkanye nk'umuhanzi kuza kubikora ngashora n'imari kuko nzi icyo gihe byangejejeho nzi icyo nakuyemo nzi ibyo nize nzi n'aho nzajya kubicuruza nk'ubu urugero ushobora gufata nk'itorero nk'ingazo ngari ukarijyana mu Buyapani no mu Bushinwa bakagenda bagakina nk'amezi abiri wabakoreye poromosiyo ariko nabo wabigishije n'uko bagomba kwitegura kuko nk'abahanzi ba hano ntibazi uburyo bagomba kuba biteguye kuba bahangana n'amahanga n'abahanzi bateye imbere ibyo nabyo biri mu bintu turi kubigisha tukiri no muri iki kiganiro kugira ngo nshimire ministeri yacu y'umuco kuko iri gushyiraho icyo kintu cya workshop aho yewe bwanjye n'abandi bantu nzatumira tuzavuga kuri ibyo bintu ni gute ibihangano byacu byatera imbere bigahesha bigatunga ba nyirawo kandi ni gute twabigeza mu musaruro ibyo bintu turi kubikora nshimiye ko wantumiye ibi bintu biri ku murongo na ministeri yacu y'umuco iri kudufashamo nicyo kibazo rwose dufite kandi nta nubwo ikibazo cyacu gusa ni ikibazo cy'ibihugu byose biri inyuma mu majyambere muzika iri mu bihugu gusa by'iburayi byateye imbere aziya nayo hose ariko rero ntawatubuje kujyayo sinzi impamvu abahanzi bano batajyayo ntawatubuje kujya muri ayo mafestival nta kuciye mu byo uvuga njye nigeze hari umunsi umwe nigeze nkubona hano mu mujyi wa Kigali hashize imyaka myinshi sinibuka ngira ngo niyo muntu wadukanye limousine mu Rwanda icyo gihe biravugwa cyane numva navuga ngo umuntu twa Samputu Jean Paul azanye igikombe mu Rwanda aza guserebura n'abanyarwanda azana limousine iyo limousine harya icyo gihe mwe wari wabonye he igikombe ni mu kigihugu wari wagikuye se wari wabonye nk'amafaranga angahe niba atari ibanga ikindi ibyo bikombe wagiye ubona se ufite ibikombe bingahe wabikuye hehe kugira ngo n'abantu bumve ko ibintu byose bishoboka ko umuntu yagiye i Burayi wa mugani wawe akagenda ari umunyarwanda akaririmba akazana igikombe akaba uwa mbere.